Ubusobanuro bw'izina Innocent. Innocent ni izina rihabwa umwana w'umuhungu. Innocent ni izina rikomoka mu Kilatini bivuye ku ijambo innocence risobanura umuziranenge utagira icyaha. Andi mazina afitanye isano n'iri zina Innocent harimo Innocentius cy'Ikilatini, Innocenzo mu Gitaliyani. Iyo ari umukobwa uzasanga bamwita Innocente. Rino zina kandi ni izina ryakunze gukoreshwa cyane n'abakristo, aho hari n'abatagatifu batandukanye biswe rino zina Innocent. Nk'ubwo hari mutagatifu Innocent wa Alaska wamenyekanye cyane mu bumisiyoneri ndetse no kuba umushumba. Uyu yari umuhanga cyane mu byigwa. Uyu yamenyekanye cyane mu majyaruguru y'Amerika. Hari kandi Innocent wa Irkutsk wamenyekanye cyane nawe nk'umumisiyoneri. Imwe mu mico n'imigirire ikunze kuranga umuntu witwa Innocent. Innocent ni umuntu ukunda kwigirira ibanga cyane. Innocent ni umuntu uzi kwiyoroshya mu buzima bwe bwa buri munsi. Innocent ni umuntu ugira igikundiro kandi agakunda no gusabana n'abantu. Innocent ni umuntu ukunda ibintu bikeye no kugendera ku murongo. Innocent ni umuntu ugira umutima w'urukundo. Innocent ni umuntu wari umwizerwa kandi Innocent ni umuntu ukunda abantu baciye bugufi. Innocent ni umuntu ukunda icyubahiro kandi Innocent ni umuntu ugira kwizera abantu cyane. Innocent kandi ni wa muntu ugendera ku ndangagaciro aba yarakuye mu muryango. Imyuga ba Innocent usanga bakunda gukora harimo kwigisha, kuba umunyamategeko, gukora muri serivisi rusange zikenerwa n'abaturage ndetse no kuba umunyabuzima. Gusa ariko Innocent ni wa muntu ushobora gukora ikintu kugira ngo ashimishe abantu. Innocent kandi ni umuntu ugira guhangayika gukeya cyangwa se akagira icyizere cyinshi ku bandi, rimwe na rimwe ugasanga byamuhombiye. Innocent kandi ni umuntu ushobora kugira amarangamutima menshi, ibintu nabyo bitari byiza. Izina Innocent ni izina ryakunze gukoreshwa cyane mu bihugu nka Uganda, Zimbabwe, Congo ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye. Bamwe mu bantu bamenyekanye kuri rino zina Innocent harimo Innocent Idibia wamenyekanye cyane nk'umunyamuziki uzwi cyane kuri uyu mugabane wa Afurika. Hari kandi Innocent Masuku, umwe mu bagaragaje impano y'ijwi cyane. Hari kandi Innocent Bashungwa wamenyekanye cyane nk'umuyobozi wo muri Tanzania. Rero niba witwa Innocent uzi cyangwa uturanye n'umuntu witwa Innocent, reka nkwifurize kugubwa neza. Reka nkubwire ko gukora subscribe hano hari ikintu cy'ingenzi kuri twe. Naho jye nitwa Aimable Niyongira, munyemerere duhuruta.